ibindi byose. Izina ry'Imana Data, n'Umwana, na Roho Mutagatifu. Amina. Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kuwa kabiri, tariki ya gatanu, ukwezi kwa cumi na kabiri, 2023. Turahimbaza abatagatifu Gerardi na Saba, abizihiza abazina babo, mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 11, umurongo wa mbere kugeza ku wa 10. Dore ibyo Uhoraho Imana avuze: umumero uzashibuka ku gishyitsi cya Yese, inkomoko ye izamuke ku muzi wacyo. Umwuka w'Uhoraho uzamururukiraho, umwuka w'ubuhanga n'ubushishozi, umwuka w'ubujyanama n'ubudacogora, umwuka w'ubumenyi wo kubaha Uhoraho, kandi unamutuze gutinya Uhoraho. Ntazaca imanza akurikije igihagararo, cyangwa se ngo azikemure akurikije amabwire. Nyarutse guhura n'umuntu wansangije ubuzima bwe, arambwira ati: abantu bose baranyanga. Ndamubwira se kuki bakwanga? Ati: kuko ndi mubi, nteye nabi. Bavandimwe, hari abantu benshi bagendana agahinda, bumva ko banzwe, bumva ko bateye nabi ku mubiri, ariko bakibagirwa ko Imana idukunda itarebye igihagararo. Ntabwo Imana igukunda kuko uri muremure cyangwa mugufi, ntabwo Imana igukunda kuko uri inzobe cyangwa wirabura. Imana igukunda kuko yakuremye mu ijuru ryayo, uri ubwiza bw'Imana. Hari igihe abantu biyanga pe, burya hari n'igihe turenganya abandi kanaka arakwanga, ariko nawe ubwawe wiyanga. Najya nkubwira ko inshuti yawe magara ya mbere ni wowe ubwawe. Ikunde, utangarire Imana yakuremye, wishimire ukuri, kandi umenye ko kuba uteye gutya, kuba waravutse gutya, ibyo ni bito cyane. Ntabwo Imana yakwanga, ariyo yakuremye, ariyo yakuzanye ku isi. Ikindi, burya iri umubyeyi, ababyeyi barabizi, umwana wawe ahora ari mwiza, ahora ari ikibasumba, ahora asumba abandi bana bose. Kubera iki? Si uko ari mwiza mu by'ukuri kubasumba, ahubwo ni uko umukunda kubaruta, uramukunda cyane. Rero natwe twigiremo urukundo rw'Imana, turebeshe abandi amaso y'Imana, ariko natwe twakire urukundo, kuko hari igihe abantu bifungirana mu bukene bwabo no mu butindi bwabo, bakanga kwakira urukundo. N'umuntu yagukunda, umuntu yakubwira ati: wambaye neza, uramenye da. Undi yakubwira ati: uteye neza, uramenye, uransaba iki se? Uyu ni ubuturage. Menya gushima, menya kwishima, menya gutangarira, ahubwo ujye uvuga uti: Imana isingizwe, Imana ishimirwe kugukunda. Ngo rero ntirebe igihagararo, kandi Imana ngo ntidukunda ikurikije amabwire. Oya, ntabwo Imana ari mu nyangire cyangwa mu nkundire. Oya, buri wese ni ikinege imbere yayo. Intamenyekana azazicira imanza zitabera, azarenganure abakene bo mu gihugu. Umugome azamukubitisha inkota y'ijambo rye, umwuka w'umunwa we awicisha umugiranabi. Azakindikirisha ubutabera nk'umukandara, akenyeza ubudahemuka nk'umweko. Ni umwami w'ineza, ni umwami w'ubutabera, ni umwami w'amahoro. Ikirura kizabana n'umwana w'intama, ingwe iryame iruhande rw'umwana w'ihene, inyana n'icyana cy'intare bizagaburirwa hamwe, biragirwe n'akana k'agahungu. Inka n'igicokoma bizarisha mu rwuri rumwe, ibyana byabyo bibane mu kiraro kimwe, intare irishe ubwatsi bw'ikimasa. Umwana ukiri ku ibere azakinira ku kiryamo cy'inshira, igitambambuga cyinjize ikiganza mu mwobo w'impiri. Ntawe uzaba akigira nabi,
mwakore amahano ku musozi wanjye mutagatifu kuko igihugu kizasakarwamo n'ubumenyi bw'uhoraho nk'uko amazi yuzura inyanja. Ayo ni amahoro dusezeranywa yuko mu gihe uyu mwami azaba yaje ku ngoma hazaba umudendezo. Bavandimwe, aho Kristo ageze haba amahoro, aho Kristo aganje haba ineza. Ibiremwa byose birasabana. Burya amahane twigiramo nuko tudafite Imana, ubugome twifitemo nuko tutabana n'Imana. Hari abantu duhura mu buzima ugasanga buzuye Imana, yagusuza ukumva uratekanye, no kubura ahantu ari bikaguha amahoro. Abantu buzuye neza, buzuye amahoro, umureba ukaruhuka niyo waba nakinakubwiye. Kimwe nuko hari abantu ubona ugahita uhangayika bataranakugeraho. Murabizi twese, iyo ugeze ahantu hari danje, ahantu hari ikibazo, uhita wumva umubiri ukorosotse. Hari n'abantu rero uhura nabo umubiri ukakorosokaho. Kubera iki? Bashitani batuyemo. Umuntu abantu bagahora bamwikanga. Wowe se uri mubaye, uri umuntu utanga amahoro cyangwa uri umuntu abantu babona bagahungabana? Ugera mu rugo rwawe wenda bagahungabana, wagera mu kazi kawe bagahungabana, wagenda mu nzira bagahungabana. Kubera iki? Ntufite Imana. Ijambo ry'Imana rituma dusa na Yesu, tukagira amahoro, tugatanga amahoro. Ab'Imana ikunda bahorana amahoro. Nawe ndayakwifurije. Ntawe uzaba akigira nabi cyangwa wakore amahano ku musozi wanjye mutagatifu, kuko igihugu kizasakarwamo n'ubumenyi bw'Uhoraho nk'uko amazi yuzura inyanja. Kumenya Uhoraho bitanga amahoro, bituma nawe uhinduka umunyamahoro. Uwo munsi nibwo inkomoko ya Yese izashyirwa ijuru nk'ibendera ry'igihugu, mu mahanga yose akazayigana, abatuye aho atuye akakazabengerana ikuzo. Natwe tubengerana ubwiza bw'Imana kugira ngo aho tunyura hose tugaragaze ko twemeye. Turazirikana Zaburi ya 71, ubutabera bugiye gusagamba n'amahoro asisure. Ibyo byose turabitegereje kandi Kristo niwe sezerano ryacu. Ivanjili ntagatifu turayisanga kwa Luka 10:21-24. Muri icyo gihe Yesu ahimbazwa na Roho Mutagatifu maze aravuga ati, dawe mutegetsi w'ijuru n'isi, ngushimiye ko ibyo wabihishe abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abaciye bugufi. Koko dawe, uko niko wabyishakiye. Hari igihe njya nicara ngatekereza ukuntu Imana yankunze, bikandenga, bikanshanga ukuntu Imana yantekereje. Ubundi ntabwo nari mbikwiye. Nawe nuko tekereza aho Imana yakuvanye, niko yabyishakiye. Ni urukundo rwayo gusa, nta kiguzi, nta ruswa, ntabwo wari igihangange, ariko Imana yagukunze gutyo. Ni nayo mpamvu abantu bibayobera ati kuko Imana ikunda uriya muginga. Kubera iki? Kubera iki? Wowe ntiwamukunda, ariko Imana yaramukunze. Uriya muntu, hari n'igihe tujya mu gusenga no mu kiliziya cyangwa mu rusengero ukabona umuntu akuriye nk'uriya bajya he? Ariko wowe ubujya he? Twese twaje kuko twatumiwe n'Imana nyirimpuhwe, nyirubuzima, nyirubugingo, uko niko yabyishakiye. Yesu Kristo rero ngo abwirijwe, ahimbajwe na Roho Mutagatifu, asingiza Imana Data, dawe mutegetsi w'ijuru n'isi, ngushimiye ko ibyo wabihishe abahanga n'abanyabwenge ukabihishurira abaciye bugufi. Koko dawe, niko wabyishakiye. Byose nabyeguriwe na Data, kandi ntawe uzi Mwana uwo ari we keretse Data, nta n'uzi Data uwo ari we keretse Mwana n'uwo Mwana ashatse kubyishurira. Twebwe rero twagiriwe ubuntu. Data turamuzi, Mwana turamuzi, Roho Mutagatifu turamuzi. Yesu Kristo yarabiduhishuriye. Kandi n'uyu munsi nawe utarabimenya,
yabiguhishurira kuko ibyo ntabwo ari umwarimu wabikwigisha ngo abikwinjizemo ntabwo ari umubyeyi wawe wabikwinjizamo utabishaka Roho Mutagatifu ni Yesu Kristo ubwe ukwihishurira hanyuma ahindukirira abigishwa be arababwira ati ukwabo hahirwa amaso abona ibyo muruzi ndababwira ukuri abahanuzi benshi n'abami benshi bifuje kubona ibyo muruzi ntibabibona no kumva ibyo mwumva ntibabyumva ni ukuri twarahiriwe bavandimwe buri munsi dushobora gusoma ijambo ry'Imana hahirwa amaso yacu buri munsi dushobora kumva ijambo ry'Imana hari abantu bwira bumvise ibintu bibi gusa ibitutsi hari abantu babwirwa amagambo mabi hari abantu babwirwa ibitutsi ariko twebwe buri munsi twumva ijambo ry'Imana iri ni ijambo ry'Imana ahubwo ikibazo tubiha agaciro twarahiriwe uko twabonye Imana iza mu mateka ya muntu ikamwihishurira ikamukunda ikamukundwa akaza Imana isingirizwe ko yatwegereye kandi isingirizwe ko yifuza kugendana na buri wese muri twe nubyemera nawe uzabuhirwe Yesu akubi hafi akwiyereke kandi umugisha we uguhoreho urakabaho izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina